Sasa umva jamaa abakobwa abakobwa umva aba noneho n'ukuvuga ngo none hariho nabagariso pere aba nibo bakwiye kujya nyine mu ndirimbo mbona nashaka guhamagara Shadibo kugira ngo ayimfashemo ariko amafaranga mburaho kabisa mburaho 5000 nabuze ibi ubundi indirimbo nashaka ko Shadibo ayactingamo ikiba gitangaje n'ukuntu bavuga ngo bakunza umuntu nkanje kandi hari abasore bafite ubushyuhe we ntabwo se akareka amusa wapi mwashyushya so njyewe reka nkubwire impamvu usanga kuri iki gihe abakobwa bikundira nyine mwe byaba buruse melodi ngo gushinga mu ipoto ngo kugira gute biriya bintu bana njyewe kabisa numva nagenda ngashinga icumu mu nyamaswa iribwa ahitamira biriya bintu by'amapoto rwose nanjye sinzi ibyo ari byo byakunuge ndibaza numva izina byakunuka ari izina n'ubwame nabyumvishe twabatse umuntu witwa byakunuka nzamushaka wala ubundi twiyeke urumva ariko twimanukire n'ibiba ngombwa oya ahubwo se ari ukuza kugusura nitwaje amafaranga nitwaje na prudence kimwe muri ibyo nitwaje amafaranga cyangwa nitwaje prudence iki icyo wumva cy'ingenzi nakwitwaza ari iki nkuko muri kubibona rero ntabwo ntangira nka kwakunda ahantu mbasanze nanjye yateye ubwoba mu ishyamba rya tari byakunuka muramubona iyo ubuzima butaza kugenda neza ntabona amafaranga menshi cyane nka afite muri no mezi byakunuka hano bahita Miami ni Miami hano nsanze hano nsanze ate urabona wambutse gato iyo ugeze muri Canada ahantu nanjye ibyo mbasanze mu biteye ubwoba ni biki yo nkuko ubivuze nyine dusanze ahangaha turi muri shuti y'indirimbo ushize bamenyereye muri kava nongeye nagarutse muri kava rero uwo mwari ariko ko acecetse ko afite isoni oya nta soni mfite reba byakunuka umubwire ngo yuza gukena nuko byari kugenda yuza gukena nuko ari bubumeze abana nari bube ndamaheru kabisa na urabibona byari byakunuka so niyo mpamvu ni niyo mpamvu azakubwira ngo umukobwa mwiza umubona byutse ubu nawe ntabwo nakwizera ko ari ukumeze kere kukibyuka mu gitondo kare kare nibwo namenya ngo ni uyu nguyu nabonye wakunyereka kubera ko iyo iyo mutarabyuka iyo mukibyuka mwa mutarakiraho make up mamutaragira gute so ubwo rero niyo mpamvu umukobwa mwiza umubona byutse ntabwo nakambara neza ngo ndushe wize ikindi cyangwa ndushe abandi so njyewe ndi byakunuka nyine niyo mpamvu niba nshaka gukora ibintu biruze gushimisha abantu ngomba gutandukana na bya byamamare bindenzeho kuko sinajya mu nyungu gukodesha amakote y'ikirenga ntabwo nzabasha kwambika abantu 50 nk'uko Diamond abigenza so harya sha wa mutipe wende muri Tanzania yitwa ndi harmonize urumva nabandi abo ntabwo nabarusha so ngiye rundi byakunuka dore n'uyu mukobwa nawe ubona nawe ari muri twa kumwe abangara nabaje ese nk'iyo myenda ubu bayikuye he urayisubiza aho bayikuye cyangwa urayisigana iyi myenda bayita cataloge ni cataloge bayita cataloge ntabwo ubusanzwe ngira fresher ngira ngo abantu barabiza abanyarwanda ninge ushobora kuba ninge ndi umwe mu bastari bambara neza muri iki gihugu abantu barabizi sibyo n'ejo bundi Bruce Melody yarampamagara ambaza ati imyenda wambara uyigurira he wamusubije kwikure none uracyari umwana uri umugabo mu mufuka ariko uracyari umwana uzanyegere nkubwire aho imyenda ihenze nyikura byakunuka mwahuye mute byakunuka twahuriye muri mu bintu byo gukora indirimbo nk'uku nguku kandi nakundaga kumubona mu makomedi no mu ndirimbo kenshi nkumva ndamukunze nkumva nakorana nkumva nkunze ibihangano byawe kandi ragana ndagukunda ntagukunda ntago nakunda ibihangano byawe bya bintu tubivuge bya nyabyo koko arahiye mureba kibazo rero byakunuka se njya nkunda nacyo gikundwa ariko kuko impamvu njyewe byakunuka ntajya nkunda umwanya wo gukunda ntabwo nawubona ntabwo naba mpanganye n'isi n'umwanya wo gushaka ijuru narawubuze mpanganye n'iby'isi nabuze umwanya wo gushaka ijuru
naragukunze none bangombwa yuko nakwishakiye. Oya ariko muganire bya nyabyo umubwire uburyo wamukunze byakunuka byo binavuga ngo ntakunda. Byakunuka mfite amajigo ibirenge nawe urabibona. Muganirize neza murebe. Byakunuka uko uwanuka. Rebana no nagukundiye. Rebana no umukobwa mu maso murebane neza akubwira uburyo yagukunze. So gusa ni nacyo cyorezo mfite abakobwa barambira ngo ndi mwiza ngo mfite amaso meza urumva ngo harukuntu ngo nyatereka ngo bakumva barashize. Ariko nareba yo maso yanjye abakobwa bakunda ibona nanjye nkabura ntibijyanye nzi ko abakobwa mwikundira ikofi aya agare bose byakunuka agusabye ngo mwibanire harigira umukobwa cyangwa uri umugore urubatse uri umufiemere uri iki muri byo umufiemere ari kintu nshaka ngeza amahirwe agikomojeho umufiemere ni muntu bwoko ki umufiemere uri umugore wabyariye wanyu niko babivuga umugore ni ufite umugabo fiye mere umuntu wese wabyaye yitwa iki yitwa umugore uwo wabyaye yitwa iki uwo nabyaye akwita iki anyita mama umugore rero sasa umva jamaa abakobwa abakobwa umva noneho nuguvuga ngo none hariho nabagariso pere ubwo ni bari abafiye mere ni bari abafiye mere ubwo ari nabo ubwo none umva ngo hari nabagariso pere None se ntabwo wewe wemera yuko ari umufemere byakunuka. Panje nemera ko umuntu wabyaye yitwa umugore. None se wowe ntabwo wemera ko uri umugore. Hagati yo kubura umufemere no kubura umugore ni iki wemera muri byo? Cyose ni iki ubundi umukobwa wese ni umugore. Rata babivuga mu gifaransa kugira ngo utumve ikinyarwanda yibwire ngo ni umunyamerika. Nabeshya se. Umwagire ngo ni umunyamerika. Umukobwa wese ni umugore ariko umugore wese si umukobwa. Nakubonye uri gukina neza wambaye ibirere watekerezaga yuko umwana wawe naza kubona nkari amashu cyangwa naza yabona bizabimeze bite Okay birashoboka yuko ashobora kubibona akibaza byinshi nk'ibikibwo ashobora kuvuga ate se hano mama yari yasaze ese mama wanje kuki yari yambaye amakoma byari bimeze bite ariko mu buryo bwo kumushakira imibereho ngomba kwa gukora buri kimwe cyose gusa hari ibyo utagomba kuba wagakora ariko hari ntago nayo nambaye ubusa kamemo ntabwo ari ibishego ntabwo ari ibishego iyo gusaba ko wambara ubuzaze niwe ariko bwambara nanjye sinabikora nanjye ntabwo urumva numufiye mere nanjye nkabagara isoperi ntabwo twabikora rwose ese niba umwe ari umufiye mere uracya papa w'umwana yemera ko mwabana cyangwa we ntubyemera ntabwo mbizi kuko ntabwo nzi amakuru ye ariko niyo yaba hari ubu ntabwo njye nabyemera urumva hari abatipe basigaye babyara nk'isake umusa akabyara ntazamenye n'aho umwana yagiye so urumva ntabwo icyo kibazo nta nubwo akwirwa ukibazaho kuko bimeze nk'umuco mubi wateye byakuno iyi videwo ubungubu aka gacinga usanzemo hano mu iri shyamba ry'inzitane imaze kugutwaramo amafaranga ngayo iyi ndirimbo kubona ibyansi ndi kubona inkangara ndi kubona ababyinnyi ndi kubona amata urwagwa itabi indirimbo igeze kuri uyu munota ntwaye ibihumbi magana inani muri iri shyamba duhagazemo kuko hori wuduhose nayikodesheje yagiye mu biki subwo n'ibiki nakodesheje ishyamba ryose ubu ndarifite urumva wakodesheje nande nakodesheje ishyamba nande ninde mwakodesheje nyiraryo hanyuma azagaruka se ubwo amafaranga se ikintu cyose gaburya niyo ugiye guhinga umurima ntubuzinguzera cyangwa uzera ariko ntibikora kuko wahinze urahinga bikarumba cyangwa bikera ariko ndabizi abanyarwanda barankunda nta kuntu indirimbo batazayireba ninde muhanzi ufatiraho urugero hano mu Rwanda mu gutekereza creativity nk'izi muhanzi hano mu Rwanda niwize ikindi nyine wize ikindi wandi witwa wize ikindi wo hakurya muri Nigeria ni muri Nigeria muhanzi witwa wize ikindi ebano aranye inspira kabisa hanyuma niki wagendeye ujya guhitamo uwo mukobwa ngo aze muri video yawe so yamurebe utubwira ati jyewe ikintu cyane ko atinya ko kureba oya nta kibazo ntabwo namutinya ikintu cya mbere oya ikintu cya mbere nahisemo icya mbere iyo umuntu abaye open akakwemera kugushyigikira mu gihangano kabona umuntu niyo wamuha iki ibimeze gute ariko uburyo aba yagushyigikiye mu gihangano mu byukuri ari civilize ari smart
urumva mu mutwe rwose mu ku buryo abandi bo bakwiye kujya nyine mu ndirimbo mbona nashaka guhamagara Shadibo kugira ngo ayimfashemo ariko amafaranga mburaho kabisa mburaho 5000 nabuze ibi ubundi indirimbo nashaka ko Shadibo ayactingamo ari mwirishyamba ubona ariko basha kuhagenda se na Shadibo nta hantu atera bene kano kagenda yari gupfa kwihombanya akahaca nta kundi yari kwitunatuna akaza nta kundi baguhembye neza ku buryo nta kibazo erega ntabwo ari umwe gusa dure n'undi igira hino gira hino abanyarwanda babone abantu bagiye kuzabona muri indirimbo yitwa imyungu mubwire nawe mwereze mikoro nawe atwibwire niko bite wowe nibyiza umeze neza utwe tune wisize mu maso n'uduki namarange wisize amarange kubera byakunuka kubera urukundo bara ngo barangemere koko ni umufana cyane byatumye bisiga amarange kubera urukundo ariko murebe ubimubwire ubimubwire neza rwose ufate umwanya uhagije umubwire nyine impamvu wisiga amarange waje hano uravuga ati ngiye nisize amarange ngiye kureba byakunuka murebe umubwire ati byakunuka mu rero nisize amarange nuko mufana kandi nkabane ndi kugira video yizagaragara neza sibyo kuko nawe igaragaye neza nyine twarushaho twese gutera imbere ari ngiye cyangwa ari nawe ikiba gitangaje n'ukuntu bavuga ngo bakunze umuntu nkanjye kandi hari abasore bafite ubushyuhe wowe ntabwo se akareka amusa wapi mwashyushya bagushyushya urabona ubwatsi buri aha ngaha tubucaniriye umuriro utaza sha kabisa rwose ewe bwaza rero njyewe reka nkubwire impamvu usanga kuri iki gihe abakobwa bikundira nyine mwe byaba buruse melodi ngo gushinga mu ipoto ngo kugira gute biriya bintu bana njyewe kabisa numva nagenda ngashinga icumu mu nyamaswa iribwa ayitamira kugira ngo biriya bintu by'amapoto rwose nanjye sinzi ibyo ari byo ese aba bakobwa barabizi kuri umusore cyangwa kuri umugabo ni ikibazi murebye reka mpere kuri uwo nguwo bazi ko ndi igihangange oya ibi bireka ni ariko nanjye ni ikibazo nashaka kwibaza nkubona gutyo ugenda sinzi ngo mwegereze mikoro tubwire mwese ubwoshe ubundi washaka kuzambona nkamba kamba mwegereze mikoro tubwire ikibazo yibaze ngo ikibazo yibaza ni iki ikibazo nkwibaza byakunuka ndibaza numva izina byakunuka ari izina n'ubwame nabyumvishe twabatu umuntu witwa byakunuka nzamushaka walaye ubundi twiyeke urumva ariko twimanukira nibiba ngombwa ariko ntabwo nari nzi ngo uri umupapa ubundi uri umusore ubundi uri iki byakunuka ndi byose mbona ni indaha narakote narubatse nubatse inda jyewe nubatse ishigo nubatse inda ahantu hose nyine naratanaze nubatse n'umunwa nagusubiza aragusubiza none se nsubiza ndashaka kubaza nyine uri umupapa uri umumama cyangwa se uri ikirage reka nkubaze uri umupapa cyangwa uri umumama cyangwa uri iki my name is Omegariso. Omegariso ni iki mu Kinyarwanda? Ni nkuko namwe muvuga fiyemeri. Ntabyo nzansobanurira. So byakunuka kamemo ndi umugabo ntabwo namfite ubwanwa bungana gutyo ntari umugabo. Ndi umugabo kabisa. Urubatse se cyangwa ntabwo wubatse ni kwa kundi uri umugabo ugenda ugatera inda nyine ukagenda. Ndakodesha ariko randoro demere nabi. Andoro demere nabi. Nejo mwakumva bansoye. Cyangwa unyine ubwo cyangwa ushaka tubwira ngo umugore ufite wasanga ari undi umukobwa ari ubwambere nta muntu. Uwo mukobwa. Ubundi reka nkubwire. Sako tamara ufite isoni kandi mwakitinganye. Njyewe se. Njyewe ntabwo nyangira isoni. Hari ukuntu nyine tuba twarashize amanego nk'amaninyo y'ihene kutamureba se nyine kutamureba reba nahahiye nyine acumbye urumva noneho ubushyuhe bwatangiye kuza oya turi muri gushukitinga indirimbo yitwa imyungu izaca kuri cano yitwa byakunuka maniga byakunuka komedi maniga byakunuka komedi maniga niyo cano izacaho imyungu banyarwanda mugende iriya cano mwe muyizamura muyikubite sa aryanisa bagende bakore subscribe bakore sa nibarangiza bavuga iki oya bavuga iki ahugiye kuvuga iki bakore iki banzu una oya bivuge nayo bakore iki bakore iki bavuga iki subscribe subscribe ako reka nkubaze nk'ikintu ngiye kwibariza uyu mukobwa turamutse tuciye nko kuri boutique ukambwira uti ngurira fanta ngahita ngura na prudence wabyakira uti nabyakira uti
nabyakiraho utabimbwiye ubireme kibazo ni murayamwe umuntu w'umugabo ntavuga ko ugiye kwirinda ngiye kwirinda iki se ngiye kwirinda nyine kwikingira oh reka tubaze n'uwo ngugu umuntu akubwiye ngo araje kugusura yego akigera mu rugo ukahita ubona tunye umukozi wawe prudence wabyakira gute ahita ntekereza yuko agiye kunsaba imibonano mpuzabitsina we ahubwo se ari ukuza kugusura nitwaje amafaranga nitwaje na prudence kimwe muri ibyo nitwaje amafaranga cyangwa nitwaje prudence iki icyo wumva cy'ingenzi nakwitwaza ari iki mwegereza mikoro mwegereza mikoro ni amafaranga ndamucenje uzi impamvu reka umwanya ndasobanura impamvu ye amafaranga wenda bitewe nuko ahise igeze ubu ngubu haje indwara zitandukanye ushobora kuhagera ukagusaba imibonano mpuzabitsina ntabwo uzi uko ahagaze nimwipimishije covid nako mvuga covid kuko ntabwo ikingirwa n'agakingirizo ndavuga wenda nka sida n'izindi ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ni ukuvuga ngo we ku bwawe prudence kurutira amafaranga uko biri wowe njye nta amafaranga mbaho amafaranga aruta prudence kabisa ukase amafaranga ukashyira umutame ntwariya ubundi se ibindi byose wahura nabyo nta kibazo ubundi ukagira ute gasya umwana asa n'ubundi ngo nkwiki mwegereza bikora simbwira ubundi ugasya umwana hayi aka ni agacuma aga ni agacuma agaca ibicumuro ubu muri mwe nta n'umukobwa muri mwebwe ntababwije ukuri nta mukobwa wanyenyensebuza mfite aka gacuma kanjye ntago nanyensebura rwose mfite aka gacuma iyi ni agacuma gaca ibicumuro serenge bazi serenge zose barazivuga hanyuma byakunuye mbarizo buri mukobwa ikibazo kimwe aho ngaho buri mukobwa ikibazo kimwe kuri buri mukobwa buri mukobwa nawe ahita kubaza ikindi kibazo kimwe tugane ku musozo mba ikibazo cya mbere aba umukobwa umusore w'umunyamwanda ufite amafaranga n'umusore w'amafresheri udafite ikintu na kimwe wahita monde nafata umunyamwanda ariko ufite amafaranga nafata umunyamwanda ariko ufite amafaranga uyu nawe ngiye kumubaza ikibazo uramutse ugiye gukora ubukwe uzabukora ejo kuwa gatandatu buzaba kuwa gatandatu kuwa gatanu ugafata umusore wawe ari gusambana wabigenza ute nabyihanganira kubera yuko mu gihe yaba akiri mu busore wenda aba yarahuye n'abakobwa benshi ariko icyo gihe nakwihangana nkamugerageza tukabana inshuro ya mbere inshuro ya kabiri byaba inshuro ya gatatu nkahita mwaka none se nasambana mubana uzavuga ko utari uzi ko asambana navuga ko naba mbizi mbese wajya uhora umubabarira oya byibuze nka gatatu yabana twasoza oke reka tugane ku musozi w'ikiganiro twari turi aho byakunuka ari gushutingira indirimbo yiwe yitwa kandi na instagram ni byakunuka maniga byakunuka maniga byakunuka kabisa bagende bakore flow ba followersinge urumva ba crossing ba cropping byose bakubite ibikumwe urumva hanyuma rero bagende bakore na subscribe kuri YouTube channel yawe kugira ngo indirimbo izabagereho mubambe byakunuka comedy maniga maniga twari turi aho bari bari gushutingira indirimbo bivuze yuko tuzagaruka none indirimbo yagiye hanze agiye kutubwira iby'indirimbo ya very good ciao